ushaka ko warwaye ukabona ibintu birarangiye ariko nuko uzakira yenda hari nabaguhanuriye baguteye ubwoba kuko ibintu byose barimo barabyitirira Imana yaba ari Imana iravuze nta ubizi ni itavuze ah ibintu byose byaravanze ariko reka mbwire buri muntu wese uri mu nyumba tugeze mu misi ikomeye imisi isaba ubwenge muri ibintu by'Imana dusabye imisi senga Imana iguhe ubwenge umenye niba ari Imana ivuza cyangwa itavuze kuko ibintu byose byitiriwe Imana nta wuzi ibintu byose byarakowe ibintu byose biravanze ni imvange byabaye agatugo ariko ndakwinginze wowe wahanura ubuhanuzi bugutera ubwoba ariko humura mu ijuru hari Imana iyabanye nawe cyagihe iracyari Imana yigirira ikizere nzongera kugaruka ngo uzongera utera imizabu urashaka ko wateye imizabu bikarumba warahinze birarumba uracuruza birarumba ibintu biba bibi cyane ibintu bibuka utarubyiteze mu buzima bwacu twagiye duhura n'ibintu tutigeze twitega mu buzima ariko Imana itubera Imana Yesu ashimwe cyane birashaka ko ijambo ryina ngo ahari kurira kwararira umuntu ariko bwacya mu gitondo inkundo zavuga haleluya girira Imana ikizere aho ubona byanze ku Mana birashoboka ijambo ryumvise ubugira kabiri mu matwi yanjye mu kwezi hano ndi mu dame jone twaganiriye asoma iryo jambo ti Imana igiye kutugaruka ubundi bushya igiye kujyana isezerano n'abantu bayo abemera abemera abakurikira Imana abihanye neza bakavuga ngo cyajya gakinesha kikanwa kigatuma ubwiza bw'Imana ntabubona nuko Imana igiye kugaruka ku bantu bayo kandi ibyo turimo tubona byose byagatumye abantu bahindukirira Imana Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru Imana ikomeye Albert ni Imana idasa nk'abantu tujye tubona ibintu bavanga tukabona abantu baravanga umuntu arabesha akaza no kuri YouTube akabesha akabesha mfite iki yenda utanagifite kitirwa wowe ukavanga ukaza ukahimba inkuru arubere ngira ngo umunyamakuru wowe urabibona kuruta uko tubibona kandi iyo tugwagaze imbe umenye ubeshye n'utabeshye burya ntago mbeshye wowe uri umunyamakuru buri yumenye ko mama Debora avuze cyangwa beshya umuntu akaza akavuga inkuru itari yo habwe Imana rizaho aho iruhanye n'abana babana ariko Imana igarutse ku bantu bayemereye igiye kubakoresha abari baraguye bagahaguruka igiye kubakoresha ibagarutseho abari baracuruje bigahomba warizeye Imana kuko ari icyo ucururiza ku miti ukajya mu makozi ukajya gusenga ariko ukajya no mu wapfuma niba wariringiye imbaraga z'Imana Imana ikugarutse haleluya niba warizeye Imana ugasonza ukihangana ugakurikira Imana kuko ngo Imana ntabwo nzayikoza isoni ntusaba ibitambo Imana itavuze ukizera Imana ko ari Imana ikora ukarindira igihe cy'Imana Imana ikugarutseho haleluya wa wihanganye ukabura agaciro ariko Imana ikugarutseho nuko Imana igarutse ku bantu bayo bayizeye bakayiringira ntibayikoze isoni bagenda uko ku Imana ishaka baraburara barihangana baratukwa barihangana bavugwa amagambo ntibasubizanya barihangana bamenya urimo abantu mureke bubaha ikimana rimwe nemwe tujya twubaha tujya twabana ariko ntitwubaha ikimana dushyizemo niba utubaha umurengezi wawe kuki utubaha umurengezi wawe ugasanga umuntu n'umukozi w'Imana ariko imyitwarire ntago ari myiza mivugire ntago ari myiza imikorere ntago ari myiza erega twese nubwo umuntu yakona ntakwihorera ariko Imana yo ntituje Imana irahari rero Imana igarutse ku bantu bayo uzongera gutera uzabibuzabirwa yo ruzuma kandi ngo uzanezerwa tuzareba indirimbo z'ibyishimo nubwo tubona amakuba na kaga bihari ariko nuko ntago bibuze cyo abazaneze ngo batazanezerwa ntago bibuze ko abantu atazi ikimana yavuze ku muntu wabera cyane kandi ikimana yanditse yaracyanditse ku buzima bw'abantu rero nje kubwira umuntu wari ufite intimba n'umubabaro nakomeza tuza umutima mu ijuru hari Imana ishoboye byose yiringira Imana yambara umwenda umwe yihangane ikindi kisha abantu n'ukuri bo kugenda ingendo nk'iz'abandi iki twishe dutanga Imana imbere ariko witanga Imana imbere izera Imana ishoboye byose wishaka kugenda nka runaka wishaka kumera nka runaka wishaka kuvuga nka runaka ah wowe Imana yaguhamagaye wenyine nge ni njyewe uhuriyo nta gushobora guhindura uwo ndiwe komeza rero wizera Imana Imana ishoboye byose mwene data urashaka kwitangira rya utarigarura tangira rya ntago warigarura ariko aho ugeze watangira ibintu bikemera bikazamuka bigashora imizi bikagira umusaruro haleluya reka twizera Imana ishoboye byose mama izera Imana irakora yigirira icyizere papa irakora wa mukobwa we n'umusore yigirira icyizere Imana yacu irakora nizere ko mumeze neza nizere ko mukomeye cyane muri amahoro nta kibazo mufite abatameze neza mwihangane abagize ibyago bitandukanye bitera impamvu runaka mwihangane kandi mukomere nyagasani abakomeza cyane reka tubwire abadukurikiye muri mu bihe bigoye mu makuba n'ibihe bigoye ubuzima abantu bagonda kuvuga ngo nibe bigoye umugenzi n'ubuzima tubamo nyine turi abagenzi mwihangane mukomere kandi mwikomeze kuri nyagasani kuri screen zacu turi kumwe n'umubyeyi tugiye kuganira n'umumama umuvuga butumwa tugiye kuganira ku bintu byinshi bitandukanye
ngira ngo duherukana kera mama daba umeze neza harutse ashimwe cyane ashimwe imana amen kuri iminsi myinshi turamutwa amahoro Tura amahoro turashima Imana uko mwadusize niko tukini turahinduka cyakora byikorwa dukora byo bigenda byaguka Imana ishimwe imbazwa cyari cy'umuntu yifuriza undi mugenzi ujya mu gihugu cyo mu ijuru y'ibihe bitaguhinduye biba bishobora kuba byiza ariko naho ibihe byahinduka ubwira Yesu kuko ariwe ubishoboye akagufasha ko dufashwa na Kristo duha imbaraga Imana namwe uragenda twe batukurikira baraka nabwe ko nakira abantu bo mu ngere zose bavuga butumwa abandi benshi cyane batandukanye no munsi rero turikuganira no muvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo reka byongereho koze cyane ugore ukavuga butumwa ntago bijya bikubangamira akibazo bijya guteranya n'umugabo cyase bituma tita ku nshingano z'abana z'urugo igira ngo ikintu cyose bigusaba kwimenya yubashije kwimenya ukamenya umwamukorera ukamenya n'ishingano ufite hangaruka zibamo ahubwo ikintu kijya kitwica niko hari igihe dutanga Imana imbere cyangwa tugashaka kugenda ingendo nk'iyo runaka agenda ariko yubashije kusobanukirwa ubwawe ukavuga ngo Imana yampamagaye ngenyine ku giti cyanjye ibasha kurushaho kugenda neza nta kibazo rongera mu murimo w'Imana ntago uhura na bya bindi abavuga butumwa kazi bahura nabyo ariko hari ukuntu benshi bagaragara mu ndorerwamo y'amaso y'ababareba niba ari abashaka kubafata uko babishaka niba ariko biri simbize ibyo bakunda kuvuga ko abavuga butumwa abenshi niba ari ibihe bya nyuma turimo niba ari iminsi isanzwe simbize bavuga ko abavuga butumwa benshi b'abadamu cyangwa b'abakobwa badakunda burira kuba beza mu rugo iwabo ya umuntu wese afite ku giti cy'uko ateye navuze ngo umuntu wese niwe wimenya birashoboka ko uko twe twiza atari ko abantu batuzi ariko agaciro nuko uba wiyizi cyangwa iyo nihaye n'agaciro nta nutagwa agaciro ngira ngo iyo wihaye gukora umurimo w'Imana ntabwo wita kubivugwa wita n'abagusifura ntiwita n'ibiguca intege rero umuntu wese reka mvuge ngo kandi afite nuko yubatsurwe Imana iri mu mushinga wayo kugambira kugira ngo ikubakire ngira ngo ni wewe nyine izana mu mushinga wayo wenyine rero ubwo aba bavuga n'ibindi byinshi abantu ntago babuza kuvuga Rubeli kandi wishinze abantu ntago bazagira ku ntego y'ikimana gushyira hano ku isi ahubwo wowe urakomeza ibyago n'amakuba n'ibyishi ku mukiranutsi ari kuwiteka mukiza muri byose ntagariho bivugwa gusa n'ahandi babivugwamo ariko ntago wowe uravugwaho nk'umuvuga butumwa ko ushobora kubusambana benshi bajya bavugaho donc nimba ari kumuhura n'abantu benshi nimba ari yosinyira abantu bamaze kubatwaramo niba ariko sinzi bise ariko ngiye mu buzima ntago njya mu bintu agaciro usibye ko no kuvuga ukiri mu ndanyo kubara kuvuga uri mukuru bakakuvuga hagize igihinduka bakakuvuga ariko ibyo ntago giye byankura mu mwanya burya iyo udahaye umwanya w'ikintu ikintu iyo utagihaye umwanya ntago kigira umwanya kuri wowe ntabwo kigira agaciro rero ntago ibyo byabura kuvugwa ariko njye ntago mbyitaho ya icyo tunashima Imana niko aho Satani arwanyiza cyangwa haca iyo wabaye imbere y'Imana arahakwereka iyo ntago byo byankura mu mwanya wanjye iyi ntago byagukura mu mwanya wawe nibyo na byiza reka dutangira ikiganiro dusenga kugira ngo tuzaza gusenya abantu benshi tuze kubaka benshi kurusha abo dusenya kuko byagenda kose ari umuzano kuko asanzwe yarasenyutse ukabutamwubaka kandi atari byo yaje gushaka katukubake bamwe babishaka turagushimye inshuti yabera tugwaye icyubahiro tugushimye kugira neza kwawe gukomeye urifura mu bazutse uri inyangamugayo uri umukunzi mwiza tugendana muri busuko bw'ijuru uko bukeye ntabwo wegeze dukorwa n'isoni watubereye ibyishimo tubere ibyiringiro byacu tubere inzira dukwiye kunyuramo tugushimye umwanya mwiza wabanye natwe ukatunduka tugirira neza tujya umwanya wo kuvuga ijambo ryawe nyemerera hagaragare wowe twe tubure ahubwo izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro uzaza rushye azaruhuke mwami uzaza afite ibibazo azakira ibibazo uzaza yabuze inzira uzamucira inzira turagushimiye tuzi neza ko mine misa none abantu bafite ibikomere byinshi ariko ni wowe ukwiye kubomora ukabagirira neza turagushimye kuri kumwe natwe mu izina ry'umwami wacu Yesu amen amen nta kibazo twatangira n'ubundi turaganira byinshi bitandukanye ko dushobora gutangira tubwo umwanya w'ijambo nabwiye abantu kuri umuvuga butumwa n'ubara cyo twashyira imbere kurusha ibindi byose Imana ibahe umugisha bagirire neza tubane kugira ngo turi hano kubwa abantu hano kugamana kugira ngo umve ijambo ry'Imana nubwo muri iminsi ya none bitoroshye ni iminsi ikomeye abenshi baravuga ngo ni iminsi ya nyuma ariko ibibazo ntago bigeze bibura
ibibazo byahuze ibyo tubona n'ubundi byigeze kubaho nibirashaka ko byabaye nubwo twari tutarabaho ndero nta wahakanye ko bitigeze bibaho uko ntitwari duhari ariko ndagira ngo mbabwire ngo bakomere urugendo bakomere muri uru rugendo ahari abantu bafite ibikomere byinshi mu mitima bakomerekejwe na benshi bakomerezwa na byinshi ariko tuje kwabwira ngo nibahumure bizere Yesu Yesu Kristo w'i Nazareti bari we wizere bari we wibiringira niwe wo muri bikomere naho umuntu washaka kugukomeretsa ariko Yesu yaza akakomora rero mu minsi ya none n'ubutumwa ngira ngo bubayeho guce cyane ku bantu kuko abantu babuhaye agaciro ariko icyo babona kitahabwa agaciro n'icyo gikwiye guhabwa agaciro eh bakunda ijambo ry'Imana bumva ijambo ry'Imana kandi rabayobore reka rero tujye mu ijambo ry'Imana umuntu wese yizere ntibizere njye ahubwo bizere Imana ushobora kwizera umuntu ko uri mu wundi magakiza ugasanga arakukomerekeje ariko ntabwo ndi hano kugira ngo nkomeretse abantu ndi kugira ngo mbabwire ijambo ry'Imana yizere ijambo ry'Imana tuzana tuvuga Imana twabonye ndetse n'abaza kuvuga Imana bategeze babona bakavuga ubuhamya butageze bubaho bakavuga n'ibintu bumvanya abandi ariko si cyo gikinzanye nje kubwira umuntu Imana ku Imana ikora mwishuro hari Imana ishoboye byose ibinaniye abaganga ibinaniye amafaranga ibinaniye imiryango ikomeye mwishuro hari Imana ishobora byose rero bizera Imana kandi ntibizerera Imana mu bantu bizerera Imana kwa Imana ishoboye byose ari Imana ikoma impamvu mvuze ngo ntibizerera Imana mu bantu abantu bayobeje abandi urabwira umuntu ngo ngwino dusenge akumva kwa kwizeyemo ariko uru muntu wananirwa ndashaka kubwira abantu rero ngo bizera Imana bamenye Imana ishoboye byose iyo yabahindika bashyira urusuno mu nda za ba mama bacu bangiza tukavuga yatureze niyo dukwiye kwiringira ibyiza tuzabona badufasha tuzabona badashyigikira niba dufasha mu rugendo ariko ni ukugufasha niwe ukwiye kwifasha mbere ya byose niwe ukwiye kwiyagaciro rero Imana ibahe umugisha kadusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya ibice 31 tariya ku murongo wa mbere avuga ngo Imana izagirira isezerano rishya n'abantu bayo Imana Yeremiya yarahanuye aravuga ngo Imana izongera kugira isezerano n'abantu bayo izongera ibagarukeho izongera ibabwire ko bishoboka Yesu ashimwe cyane yarabihanuye mu gihe gikomeye yarabihanuye mu gihe yenda abantu bafite imitima ikomeye nko mu minsi ya none ariko avuga ijambo ngo Imana izagirana isezerano rishya n'abantu bayo Haleluya izagirana isezerano rishya n'abantu bayo hari impamvu Yeremiya yarahanuye buno buhanuzi Haleluya Uwiteka aravuga ati icyo gihe nzaba Imana y'imiryango ya Israheli yose nabo bazaba ubwoko bwanjye Imana ishimwe bazaba imiryango ya Israheli Uwiteka aravuga ngo kandi bazaba ubwoko bwanjye birashoboka ko umuntu wese uri mu nyumva yaba yaratawe kumva rino jambo akaba yaratawe ndetse akaba ahagaze no mu bihe bikomeye akaba yaratawe afite ibikomere ariko Uwiteka aravuga ngo azongera kugirana isezerano nawe birashaka ko n'umuntu yabinyumva yenda ibintu by'Imana yarabivuyemo abantu bajya babivamo bagacumura bakanga abandi kubwo ibikomere bakomerekejwe kubwo umuntu yamuhe mucya atarakwiye kumuhemukira Rubeli nka guhemukira ntari nkwiye kuguhemukira twarahuye tukishana tukavuga ijambo ry'Imana tukareba igituma abantu bakubakika ariko je ndukame mucya cyangwa nange nka guhemukira ugahita uzinukwa abantu ariko Imana yavuze ngo izongera kugirana isezerano n'abantu bayo izongera kubavura ibikomere izongera ibagarukeho izongera ibakoresha iby'ubutware nubwo tubona bimeze bityo ngira ngo turimo turumva imyuzure irimo iraba ibintu birakomeye ibintu biragoye rero ndagira ngo mbwire abantu ngo nukuri bongere bagirana isezerano n'Imana niyi bivuze twizera Imana mu ijambo Yesu ashimwe cyane avuga ngo uko niko Uwiteka avuga ati abantu barokotse inkota baboneye baboneye ubuntu mu butayu aribo b'Isiraeli igihe nari ngiye kubaruhura n'abantu babonye inkota barukutse inkota kwarukutse inkota twabonye iby'abaye mu gihugu cyacu hari abantu barukutse inkota hari n'abandi barukutse ubusambanye abandi barukutse ubusambanye hari ibintu byinshi abantu barukutse hari inkota twarukutse rero dukwiye gukorera Imana iri mu gihugu cyo mwijuru dukwiye kubaha Imana imitima yacu tukayiha Imana haleluya hari inkota wa warukutse wowe uri mu nyumva hari ahantu wowe waravuye hari uburwayi warokotse hari twese twarokotse ibintu byinshi dukizwa hari ibyo twakoraga kandi byari bibi bitabinejeje Imana twarasindaga tugasamana twinshi buri muntu asafite ubuhamya bw'ibyagiye akora Yesu ashimwe cyane hari abantu barokotse inkota wewe warokotse inkota komeza wizera Imana mu ijuru hari Imana ifite imbaraga mu ijuru hari Imana ishoboye byose nje kubwira abantu ngo birashaka ko tari ufite ikizere ongera ugirira Imana ikizere intego y'ijambo muno munsi muzani ongera ugirira Imana ikizere hari Imana ifite ubushobozi Yesu ashimwe cyane Arubeli mwina misenano nafite ibikomere bafite n'uburwayi bukomeye uburwayi bw'impande zombi ushaka ku burwayi udafite n'uburwayi bwo mu mubiri ahubwo ufite uburwayi bw'imyumvire ugasanga umuntu afite imyumvire nabwo n'uburwayi uramugira inama ntayumva uramubwira ngo ca ngaha wakumva ko aciye akumva ko ashaka gukora nabwo n'uburwayi buri no kutumva ngo wumvire nabwo n'uburwayi Imana ishimwe cyane ariko hari inkota warokotse Uwiteka Imana nyiri ngabo ari kumwe nawe
ongera ugirira Imana ikizere ya yindi yagukuye mu businzi n'ubusambanye ongera uyigirira ikizere mama ya yindi yabanye nawe ikakubakira ukajya kwitse tukabyara ongera uyigirira ikizere birashoboka ko ufite ibikomere byinshi wa mugabo ariko ongera ugirira Imana ikizere ifite ubushobozi n'ubutware bwo kurangiza ibyo wana bidashoboka abantu bikoreye imitwaro abantu bikoreye imitwaro ikomeye bikoreye imitwaro ikomeye ariko data wa twese niwe wabaruhura haleluya nuko abantu bararushye ariko data wa twese niwe wabaruhura ongera ugirira Imana ikizere Yesu ashimwe cyane haleluya Uwiteka yambohoye Uwiteka yambonekeye kera ati nukuri nagukunze urukundo ruhoraho nico cyatumye ngukuruza ineza hakwiyegereza Imana yadukunze urukundo ruhoraho rubera hari benshi baryamye urusoro wa uracyariho hari benshi ndi imyuzure kumvise ko yisha abantu benshi abasenga bari babibona Yesu ashimwe cyane haleluya turashimye Imana ko hari abarira bakaririra Imana ikayandika hari ukuntu umuntu asenga akaririra Imana yego barahanura ni byinshi duhanura birahanurwa ariko Imana iyo tuyigiye imbere tukarira hari ubwo ijya yinjye yongera ikigizayo haleluya Imana ni nyempuhwe Imana ni nyarukundo nagukunza urukundo ruhoraho ndagukura ndakwiyegereza Imana yaratwiyegereje idukura mu bintu bitari bifite umumaro idukura mu makuba na kaga iraduhamagara itugira abana bayo itugirira ikizere ongera ugirira Imana ikizere yadukunza urukundo ruhoraho haleluya kwari gupfa nabe kwari gupfa muri amubyaha nibyishi byaduhigaga nibyishi byaguhize amadeni yaraje ntiwafungwa kandi nawe warubonaga ku gifungo gihari ariko usenze Imana irakwishyurira haleluya nawe wabonye ku rugo rwari runyeganyeje ariko usenze Imana igira ukwiguhisha wari kumwarwa ari gukorwa n'isoni ari kwiyera iri mu gihugu cyo mwijuru yigirira ikizere yatumye utarasebye hahandi iracyari yamana Haleluya. Nagukunza urukundo ruhoraho ndakwiyegereza. Nemeyabwe ngo nagukunza urukundo ruhoraho ndakwiyegereza. Imana yadukunza urukundo ruhoraho. Ngiye muri na misi hari ikintu kimwe kimbabaza. Ukabona umuntu ukabona Imana avangira Imana. Ukabona urukundo Imana yadukunze nuko yaradukunza rubere. Iratwiyegereza, iraturera, iradukuza, turayimenya. Ariko tuyituye kuvuga bidafite umumaro. Tuyituye inzangano turarangaye ntidukwe kurangara. Turimo turabona inkuru za karabaye. Imana umwanya. Ndimo ndifurisa umuntu wese uri munyumva naho Imana umwanya. Haleluya. Yadukunza urukundo ruhoraho iratwiyegereza. Imana ishimwe cyane. Ni umugwaneza ishoboye byose. Nzongera kukubaka nawe uzaba wubakitse wa mwari wa Isirayeli we. Uzongera kugira amashako yawe kandi uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe. Uzongera gutera inzabibu ku musozi w'i Samaria abatezi batera kandi bazanezerwa. N'imbuto zaho kuko hazabaho umunsi ubwo abarinzi bazarangurura ku misozi ya Efurayimu bati nimuhaguruke tuzamuke tujye Isiyoni dusange Uwiteka Imana yacu haleluya Imana izongera ikagaruke ku bantu bayo birashoboka ko warwaye ukabona ibintu birarangiye ariko nukuru uzakira yenda hari nabaguhanure baguteye ubwoba kuko ibintu byose barimo barabyitirira Imana yaba ari Imana iravuze nta ubizi ni itavuze ibintu byose byaravanze ariko reka mbwire buri muntu wese uri munyumva tugeze mu misi ikomeye imisi isaba ubwenge muri ibintu by'Imana dusabye imisi senga Imana iguhe ubwenge umenye niba ari Imana ivuze cyangwa itavuze kuko ibintu byose byitiriwe Imana nta wuzi ibintu byose byarakowe ibintu byose biravanze ni imvange byabaye gatuko ariko ndakwinginze wowe wahanura ubuhanuzi bugutera ubwoba ariko humura mu ijuru hari Imana iyabanye nawe cyagihe iracyari Imana yigirira ikizere nzongera kugaruka ngo uzongera utera imizabu birashaka ko wateye imizabu bikarumba warahinze birarumba uracuruza birarumba ibintu biba bibi cyane ibintu bibuka utarubyiteze mu buzima bwacu twagiye duhura n'ibintu tutigeze twitega mu buzima ariko Imana itubera Imana Yesu ashimwe cyane birashaka ko ijambo ry'Imana ngo ahari kurira kwararira umuntu ariko bwacya mu gitondo inkundo zavuga haleluya girira Imana ikizere aho ubona byanze ku Mana birashoboka jambo ryumvise ubugira kabiri mu matwi yanjye mwuko kwezi hano ndi mu damage none twaganiriye asomye iryo jambo ati Imana igiye kutugaruka ubundi bushya igiye kujyana isezerano n'abantu bayo abemera yabemera abakurikira Imana abihanye neza bakavuga ngo iki cyajya gakinesha kikanwe kigatuma ubwiza bw'Imana ntabubona nuko Imana igiye kugaruka ku bantu bayo kandi ibyo turimo tubona byose byagatumye abantu bahindukirira Imana Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru Imana ikomeye ya Ruberi n'Imana idasa nk'abantu tujye tubona ibintu bavanga tukabona abantu baravanga umuntu arabeshya akaza hano kuri YouTube akabeshya mfite iki yenda utanagifite kitirirwa wowe ukavanga ukaza ukahimba inkuru arubere ngira ngo umunyamakuru wowe urabibona kuruta uko tubibona kandi iyo tuguhagaze imbere umenye ubeshye n'utabeshye burya
ntago mbeshye wari umunyamakuru buri yumenye ko mama Debora avuze cyangwa beshya umuntu akaza akavuga inkuru itari yo habwe imana rizaho rihanye n'abana babana ariko imana igarutse ku bantu bayemereye igiye kubakoresha abari baraguye bagahaguruka igiye kubakoresha ibagarutseho abari baracuruje bigahomba warizeye imana kuko ari icyo cururiza ku miti ukajya mu makozi ukajya gusenga ariko ukajya no mu wapfumu niba waririnje imbaraga z'imana imana ikugarutseho Hallelujah. Niba warizeye Imana ugasonza ukihangana ugakurikira Imana. Kwa ngo Imana ntabwo nzayikoza isoni. Ntusaba ibitambo Imana itavuze. Ukizera Imana ko ari Imana ikora ukarindira igihe cy'Imana, Imana ikugarutseho. Hallelujah. Wa wihanganye ukabura gaciro ariko Imana ikugarutseho. Nuko Imana igarutse ku bantu bayo bayizeye bakayiringira ntibayikoza isoni bagenda uko ku Imana ishaka. Baraburara barihangana baratukwa barihangana bavugwa amagambo ntibasubizanya barihangana bamenya urimo abantu mureke bubaha ikimana rimwe nemwe tujya twubaha tujya twabara ariko ntitwubaha ikimana dushyizemo niba utubaha umurengezi wawe kuki utubaha umurengezi wawe ugasanga umuntu n'umukozi w'Imana ariko imyitwarire ntago ari myiza imivugire ntago ari myiza imikorere ntago ari myiza ireka twese nubwo umuntu yakona ntakwihorera ariko Imana yo ntituje Imana irahari rero Imana igarutse ku bantu bayo usongera gutera uzabibuzabirwayo ruzumwe kandi ngo uzanezerwa tuzarira imindirimbo z'ibyishimo nubwo tubona amakuba n'akaga bihari ariko nuko ntabwo bibuze ko abazanezerwa batazanezerwa ntabwo bibuze ko abantu ikimana yavuze ku muntu wabera cyane kandi ikimana yanditse yaracyanditse ku buzima bw'abantu rero nje kubwira umuntu wari ufite intimba n'umabaro nakomeza tuza umutima mu ijuru hari Imana ishoboye byose yiringira Imana yambara umwenda umwe yihangane ikindi kisha abantu n'ukuri bo kugenda ingendo nk'iz'abandi iki twishe dutanga imana imbere ariko witanga imana imbere izera imana ishoboye byose wishaka kugenda nka runaka wishaka kumera nka runaka wishaka kuvuga nka runaka ah wowe imana yaguhamagaye wenyine nge ni ngewe uhuriyo nta gushobora guhindura uwondiwe komeza rero wizera imana imana ishoboye byose mwene data urashaka kutangira rya utarigarura tangira rya ntago warigarura ariko ahugeze watangira ibintu bikemera bikazamuka bigashora imizi bikagira umusaruro Aleluya. Reka twizere Imana ishoboye byose. Mama izere Imana irakora. Yigirira icyizere papa irakora. Wa mukobwa we n'umusore yigirira icyizere Imana yacu irakora. Ntabwo ibeshya kandi yarirahira avuga ngo nukuri icyo cyanjye ntabwo nzagihundi. Aleluya. Uwashya Imana iramwubahisha. Aleluya. Ikiza cy'Imana. Ntabwo ireba amashuri ntireba imiryango ahubwo gusa wicisha bugufi agashaka mu maso hayo. Uw'Imana iramwemera ko Daniel yavuze kandi yimaze kumwemera nemeza n'abantu. Twiringira Imana ishoboye byose. Genda nkuko Imana ibishaka, niba yaguhamagaye wenyine yaguhamagaye wenyine. Ah, yaguhamagaye wenyine. Ntabwo yaguhamagaye ngo ugende nka runaka cyavuga nka runaka. Kora Imana wenyine, Imana izakugisha. Wanyumvaga rero urwaye, wari ufite ibibazo, wari urwaye, banagushyizemo byinshi cyane rwose abahanuzi baraguhanuriye ni byiza, ujye wumva ariko utinde gusubiza. Buriya muri ino mihe, nukumva umuntu agatinda gusubiza. Kuko turi mu minsi ya nyuma, amaso yacu arimo areba ibikomeye. Dukwiye kuvanamo ibidufitiye umumaro, bitadufitiye umumaro tukabyihorera. Imana rero yavuze ati ngiye kugirana isezerano ubundi bushya n'abantu banjye cyangwa se bayo umuntu yita ubisanishanye n'ibintu bigiye kuba bidasanzwe by'amakuba by'amage by'imiborogo ibintu nk'ibyo araho biba bihuriye se birahari imvugo y'Imana imvugo y'Imana ni imvugo idasanzwe ni umugabo ukomeye kandi ni umugabo uvuga neza iyo wamwiringiye ukamujya imbere Yesu aragusobanurira arakubwira nta kimana itavuga itazakora rero abantu biringira Imana kandi yamanutse Imana yaje gukoma Imana yavuze ntabayivuguruza yangwa iturimo turabibona rebi na myuzuri irimo ayibona wakayirebye ukavuga ariko Imana irashaka iki ku bantu bayo n'ibindi byose tubona turimo turabona ingo zirimo zirasenyuka ni ibihe bikomeye ni ibihe umuntu wese yagakwiye kwirinda akarinda ibye akanirinda Ashize n'umuntu wabikomoje avuga ko hagiye kuba imyuzo ya ubungubu imvura imeze nabi iri gutwara ibintu n'abantu kandi kandi ni kureba bari kuvuga ko abantu bagera mu ijana n'abamaze kwitaba Imana byose twagakwiye gusenga Rubeli kandi tugarutse n'abarimo biba mu gihugu cyacu tugasenga ngira ngo imyuzo twajyaga tumva kuba mu bihugu byo hanze bitandukanye ntabwo twabyumvaga kunanga ariko ni ugusenga ugusenga ko ibintu byose birashoboka n'ugusenga tukizera Imana kandi abantu bakemera Imana rubera abantu bahakanye imbaraga za ibintu barimo bakora bihakanye Imana ariko ntabwo dukwiye guhakana Imana kuko Imana irakora abahanuzi b'ibinyoma urabemera ntabwo nemera abahanuzi b'ibinyoma nanjye ndi umuhanuzi niba nta wunyemera babaho kandi nawe urabizi ko babaho nawe waba utari mu mwuka umuntu avuze gusa wamenya ko abeshya cyangwa atabeshya
ariko abo ngabo bayibwirwa n'iki umuntu ashaka guhanura nawe ukavuga ngo ari kubura n'Imana ivuze cyangwa ntago ivuze umuntu ashaka no guhanura akabona imyitwarire yo kavuga ati ntago ari Imana ivuze ko imyitwarire y'umuse buri yabageze ngo yaburuze umuntu guhanura kandi Imana ivuga ngo izagarara eh twari ah ubuhanuzi bwemerwa ruko bwa Soya Albert buri utarahanura ngo bisohore ntago bwemerwa rero bwemerwa ruko wahanura ya kandi ni byiza ubuhanuzi oke ni bwiza Imana yarabutanze ariko nasumye ni ijambo ry'Imana ubuhanuzi budahari buhari ntacyo bitwaye ariko icyambe nuko twizera Imana mbere nuko twizera Imana muri no minsi ubona abantu babanye batane Imana ko ubona ibintu bisigaye bikorwa n'abantu bidasanzwe nimwe mwigisha abantu nabi cyane abantu batari gufata ibyo mu bigisha ya birashoboka buri munese kugita iki burafite uwo ahura nawo tujya mu materano atandukanye kavuga ati munsi nafashijwe bimeze neza buri umuntu wese ni wuzi kurugeragezemo cyangwa ni Imana iyo niyo urugero umuntu abagezemo ariko nawo uburuzi uvuga ati ariko ko maze imyaka mu gakiza Imana irambona gute nange ariko ari urugero ngezemo rero umuntu wese afata icyo yamenye abiko icyo yamenye mu mutima we kandi yirinde none se arigenya nakira nka message iyo umuntu agiye kubwira umuntu wenda abyise ubuhanuzi datuvuge yabushyira atabushyiraho bwa bahari budahari ni ngombwa kubwira umuntu nubwo banuzi cyangwa ibyamutumweho aguhaye amafaranga cyangwa ikiguzi cyabyo amafaranga ngira ngo ubwo waka amafaranga ni ikibazo gikomeye ntago mbizi buri munsi afite uko akora ku giti cye yende bashobora kuba banamubeshyira cyangwa atanamubeshyira ariko ndumva Imana twahewe umuntu dutangira ubuntu kandi ni impano guhanura ni impano umuntu ni kado kado nagwa kakushinaka kuri atwaye kado rero ntago byari byo umuntu yakiratamo kandi iyo ukorera Imana ntago Imana izaburi kugenza abantu bayo ibitu byumve kandi abantu nabo banabyumve iyo wakoreye Imana neza ntago Imana ikakutaguhemba iraguhemba niba umuntu abyuka kukaza akajya gukora akazi kukweza gahembwa kucyo wakorera Imana Imana ni mugenga wa byose ishoboye byose niba ifite mu kiganza cyayo none wayikora gute ikakwima ubushobozi gute ikakwima ibyo ukeneye gute ahubwo habayeho kutihanganira igihe no kutarindira igihe ngo iby'Imana biguhembe uyu munsi ushobora gukorera Imana n'uhembe ariko ejo ugahembwa ahubwo abantu bihanganira igihe bamenye igihe barimo bakihanganire ariko Imana itanga umugisha se n'abarokore batarakura umuntu ujya gusenga yakuma Imana itamuvuze ejo ntagaruke we bazamurya amafaranga paka ubwo nibyo buri muntu wese Albert buri Imana yaduhaye ubwenge ngo tubukoreshe yaduhaye ubwenge ngo tubukoreshe mu by'ukuri Imana yatanze ubwenge yatanze ubwenge reka tureke n'iby'agakiza ariko Imana yaduhaye n'ubwenge tugomba gukoresha ubwenge Imana igeze yaduhaye nawe ukareba icy'ukuri ugakoresha ubwenge Imana yaguhaye ukamenya Albert muri we musengana uwariwe ukamenya umudebura muri we musengana uwariwe ugakoresha ubwenge ukumva bikeya kandi ukumva ugatinda gusubiza ugakomeza gahunda ariko niba ushaka ubuhanuzi udashaka Imana ni waramenyereye kujyana n'abandi gusenga udashaka kwijyana ni ikibazo gikomeye kige ntabwo uzakura uzaba ushaka gusengana n'abantu cyangwa uzaba ushaka kuzabona Imana mu muntu handi twavuze ngo umuntu ukabonera Imana mu muntu ntabwo bikwiye iki uyu ubona ubu ngubu uwo bita umurokore ubu ngubu cyangwa se ubyiyita cyangwa se umubona ko ariwe bisigaye bikorwa n'abarokore bikagutungura mbere watekerezaga ko umurokore atakora icyo kintu numvaga ko atahimukira umuntu wamubeshye cyane cyangwa yica umuntu cyangwa amugirira ishyari ko numvaga ko Imana basenga rimwe abantu basenga rimwe numvaga ko umuntu adashobora kuzangura ndari kundi ya rubera musebye kandi turabibona katubivuge kuko turabibona ntago bikwiye gufata inkuru y'umuntu Albert nze mushire ku karwanda muvuge nabe kandi bitari bikwiye je mbira avuga ngo mubwirizanye ibimanu n'imitima muhure muhugurane mwiza buri nibihimba umuntu ashaka gukora ikosa ndu muntu ariko waza ukampugura ntago waza kunshyira hanze ntago rero ngiye biramyemera kuza gufata inkuru y'umuntu kaza kwishyira hano ntago ngiye mbyemera sinemera umuntu uvuga umuntu nabe nemera ko wagenda ukamuhugura kuko ari kimana iduhembera ariko ntabwo ne none se ko wakora ibya Imana itabashyira ku karubanda niba koko dushaka gukora ibya kuko mbere ngo umuntu akuraga icyaha ngo yajyaga gushaka inuma zinungura ajya gushaka ibitambo Yesu aje rero agiye kumusaraba byose abikuraho ni gute se n'Imana yadupfiriye ni gute washaka kujya gusebya umuntu ntabwo ngiye mbyemera no nkuntu kuvuga umuntu ukamusebya nabo ukaza kumuvuga ukamwandarika ntabwo mbyemera Albert ngira ngo mu bintu byose menye amakuru byose nagiye nkora ntabwo ngiye njya sebya umuntu gusimba ikunda nemera ko umuntu yakora ikosa ukamusa nkuko nange nabikora rero ariko gukora ibyo bihetinze ari byo wumva ko ngo ni inkuru aka kantu yumva ko inkuru niho ndi buhetinge ariko reka mbabwire n'aba bantu barimo babikora ndangiza mbibabwira barimo baricira imbere habo heza wibeshya kugira ngo ushake gusa nkaho wishanisha n'abandi gendera mu buryo Imana ishaka izakuzamuriza kugirira neza izakwagura izaguha umugisha kuko imubigega byayo haruzuye nubaha Imana izakubaha
kandi nuyubahisha nayo izakubahisha. Rero ntago nge nemera ngo nabantu baza kuvuga abandi nabi baterana amagambo bagahangana, ntago mbyemera. Sinemera umukozi w'Imana utagira ibanga, umukozi w'Imana nugira ibanga, kuko Imana ibaragutumye kugira ngo ugire ibanga, ukagira ibanga umuntu mugenzi wawe ukamusengera ubundi ukagira ibanga. Ariko niba uganiye n'umuntu ngira Robert tukaganira, kuko nyuma ya kamera ubu nta wamenye icyo twaganiriye ngira ngo nta wakimenye. Ariko niba nge nyuma ya kamera twaraganiriye ibi tukabigaruka tukabivuga nahangaha, ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo uwo ngo sinanamukurikira kuko ntacyo yaba mari. Niba atagira ibanga mugenzi wanjye ngewe nanye ndumukozi mura ntabangana mugira. Kirebera rufuze ku bintu abakozi b'Imana bakora ugasanga ritebwo bwashizanya naganiye n'umuhanuzi kazi nanone ambwaga ngo yajyanye n'umuntu gusenga nawe yari umukozi w'Imana ari umuhanuzi aragenda basambanira mu gihuru nyina mufata ku ngufu ngo nimba ari nko kumfata ku ngufu nimba sinzi ko yabimbwiye aganje mbona ku muntu afata undi ku ngufu. Ibyo ngibyo nabyo bikaba kandi mu nzu y'Imana bakagomeza bagakora nakomeza n'inshingano mu rusengero kuko yaramureze ati wanteye inda undi ati nayo nateye akomeza n'inshingano kabisa. Ibyo bintu byo ntago bizajya bigusha abantu mushaka ko bakizwa kandi ntambuta muberera kandi urumva kuko ni ikibazo gikomeye. Ariko icyo nagira ngo mvuge n'ibi bintu byo kujyana n'abandi gusenga ntabwo ari byiza ruberere gaho tugeze n'imisi tugezemo tugomba kwimenya mu bwenge, sibyo? Niba tubona nyine ukumva umuntu ngo mwagiye gusenga mugeze mu gihuru murasambanye, ni ukuba ngo tugomba kugira ubwenge. Mu by'ukuri buriya nta mugore n'umugabo akwiye kugendana atari umugabo wawe, niko abantu batwumve ntibatwumve na kandi ntabwo dukoze Imana kugira ngo abantu batwemera rubere. Dukoze Imana kugira ngo twebwe tuvuge ubutumwa bwiza, ababwumva babwumve kandi twe turahembwa. Nge ndahembwa rubere iyo nkora y'Imana neza nge Imana ndampemba. Rero kandi mu by'Imana bigusaba, kuko bigusaba guharamagara, bigusaba gukora Imana ukubyumva. Kandi kindi njye mvuga ngo ntabwo ubushuti mu bintu by'Imana ntabwo bishoboka. Rubere ni njyana ubushuti nawe kandi tuzagira tugakora amakosa twese ntagira umuntu uhugurana n'undi. Burere icyo nshaka kuvuga ngo abantu bafite insengero basengeramo zabo. Iyo mpamvu n'umuntu udafite urusengero, urabona dufite insengero dusengeramo, iyo tuje hano ntabwo dusaba recommandation kugira ngo tuvuge ubutumwa bwiza. Niyo mpamvu usaba ugasanga abantu benshi bakoze amakosa, ugasanga byitiriwe amatorero yabo, nyamara amatorero yabo ntabwo yigeze abatuma. Icyo nshaka kugira ngo mbabwire rero, abantu nibamenye ubwenge. Abantu bafite ibikomere bakuye mu byumba. Ni byiza gusenga ntabwo tubabujije gusenga, ariko nibagira ubwenge. Aho iminsi iri n'iminsi ikomeye, iminsi igeze mu minsi yanyu, igeze mu mahina. Uzarebe burya iyo umupira makipe ari matsindwe bagiye kugira mu gice cya 45 biba bikomeye cyane, biba nta mikino ihari. Rero no muri ino minsi none nta mikino ihari, ndimo ndabwira abantu ngo niba banki ntama nyine bazaba nk'intama. Uno minsi ni uguhinduka umuntu akaba intare, agashira ubwoba nk'intare. Ariko niba umuntu agiye gusenga, ngiye niba njyanye n'umugabo utari uwanjye gusenga, turajyana he? Niba tudahuriye mu itorero turajyana gusenga he? N'abazatubona niba tuvuga bazaba tuvuze ukuri, naho ibyo batuvuga bitaba byabaye byo. Ariko ibyo twitwaye n'imyitwarire yacu bazatuvuga ukuri. Rero ndubaza mu by'ukuri niba kujya gusenga mu butayu naye hirya no hino abantu ntibabigire mu bwenge. Ikindi kandi Imana yaduhamagaye twe nyina Rubere kwe no kwijyana wenyine ukajya gusenga Imana. Ni byiza ubana n'abantu mugafatanya ingufu mugasenga mugamagana Imana, ariko bitanashoboka wakikorana murimo w'Imana. Rero icyo nagira ngo mbwire abantu nibamenye ubwenge, basengere mu nsengero zabo, bumve ijambo ry'Imana mu nsengero zabo, bafite abashumba babayobora. Buri gihe cyose udafite n'umushumba ukuyobora niho dukora amakosa. Ibi mbyemere, hari abantu benshi nyanca mu gikane nk'abahugura nkabwira nti ubukoze amakosa kandi utesheje agaciro urusengero rwawe, nyamara si rwo rwagutumye. Niho usanga ugasanga banditseho amatorero ngo atandukanye hirya no hino, ariko ararengana, abashumba ntacyo batigeze bakora. Ariko kuko ushaka kwiruka ku muvuduko ngo nkire ngo mere nka runaka ngo njye n'inkora kuriya. Ikindi nabwiye abantu ndababwira ngo iyo utari mu muhamagaro wawe uvuna abandi, nawe ubwawe ukivuna ntubona umusaruro. Ariko iri mu muhamagaro wawe ukora neza ukabona inyungu, ukana ntunavune n'abandi bakabona inyungu. Niba uri umuhanzi komeza uhange uririmbe, Imana igushyigikira mu mavuta y'ubuhanzi, Imana ikuzana amaboko y'abagufata. Wijya gushaka kujya gushumba kandi utari umushumba, wikura mu mpano itari iyawe. Rero aho muri ino minsi ya none niho bibiri, niho biri. Ugasanga niho habaye intambara, Arubere na Mama Debora bagiranye intambara, kubera ko Arubere yagiye muhamagara utari uwe, Mama Debora yagiye muhamagara utari uwe. Hanyuma wahugurwa ugasanga ugize abanzi, urahuguwe, wowe uvuze ko bakubwiye nabi, nyamara bakubwiye inzira ukwiye gucamo. Rero icyo nimumbwira abantu bo kubashuka, nibagume mu nsengero zabo basenge. Icyakoze nubona umuntu ari inyangamugayo, nimugendane. Nubona hari ikintu uzamukuraho, nimugendane. Eliya na Yesu baragendanye, Imana ikora ibintu bitangaza. Rero icyo turimo tubwira abantu, nibareke kuriga bagenda mu byumba bya ninjoro batazi iyo bajya, babajyana mu myobo batazi iyo bajyanyeyo. Niba uri kumwe n'umugabo utari wawe urajya hehe? Niba uri kumwe wa mugabo utari kumwe n'umugore wawe urajya hehe? Arbere ko niko kure ubuzambona turimo kumutumo turakora ikiganiro hanga, ariko uwambona tugiye ahandi hanakadusanga
ibyo bavuga bya barukuri nubwo icyo batuvuga tutatwagikoze ariko twabungamye ubutumwa bwiza bw'Imana dira abantu nibagira ubwenge turimo turabona ibintu bikomeretse ni biri mu barukuri abapagani bararwana nyine bikagaragara ukavuga ati koko uyu ni umupagani ariko ari ibintu bikorerwa mu bantu bavuga Imana nayo bikagutungura ukabona birimo biragusha beshwa ko Satani afite strategy nyinshi afite amarembo menshi yafunguye yo gucamo nagira ngo mbira abantu ngo bagira ubwenge ya tubonye ingo zisenyuka kandi zishimwe n'abakozi b'Imana bitwa ngo n'abakozi b'Imana umuntu araza akabwira undi harimo amanyanga menshi abantu banyumve harimo amanyanga menshi nibasengesha umwuka iteka Imana ibahumugisha ni handi usanga ugasanga umuntu yavuye mu rusengero ari mu rusengero ariko yaruvuyemo uko yumvise amabwire yanduriye hirya yari umuririmbyi ariko usigaye ubona ukabona afite imico itandukanye kubera iki yahuye n'abamwanduza yari umubyeyi mu rugo yari afite ikinyabupfura yari afite indangagaciro ariko ububyeyi umwambaro w'ububyeyi yarawiyambuye kubera iki yahuye n'abamwanduje umuntu yari umuntu mu rusengero bamunanga mu rusengero akora neza kuri amasaha ariko irangije kwandura kubera iki birimo birabera aho ngaho inyuma mu butsiko ntabwo turwanyije gusenga mu butayu ntabwo turwanyije gusenga hirya no hino ariko abantu nibagira ubwenge Imana ibahumugisha n'umugabo gusenga ari kuguhanura turi amugabo mu bana ry'asubawe niko Imana gutarubere na ukaze koresha ubwenge Imana yaguhaye arubere gatwara hanuriwe twahanuriwe ibintu byinshi iyo tutaza kwicana ngo tubaze Imana yacu kwari gukorwa n'isoni kwari gukorwa n'isoni ibintu byose buraza akabyitira Imana ariko atari Imana ivuze kuko ari hubu yowe bwinshi tumisi ikomeye ariko ndimo ndabwira abantu ngo nibagira ubwenge ababyeyi bo kwiyambura unyangamugayo gira umubyeyi mugenda niwe umuntu murimo mugenda nubona nta nama kugira Rubere uramushaka wiki nubona arimo kwanduza ashaka kugusesera cyane ngo akwinjire mu rugo rwawe urashaka iki niwe umuntu arimo kwangisha itorero ryawe ngo ibiki byose turi mu bintu byinshi ibintu bikomeye ari ugiye kuvuga ati jyewe ati Imana irambwiye ngo ino turo ntabwo uri gushakamo ntabwo usari bonera mu mugisha ese kireka niba basenga yendanya amenye cyangwa basenga ikindi ariko niba koko uragenza ugasanga urasenga Imana kubera iki utakomeza gusenga kuko utahuza amaboko n'abantu abantu bari babitandukanye n'abandi kandi bitari ngombwa rero icyo navuga ngo abantu nibagira ubwenge senga Imana basengesha umwuka iteka Imana ibaha umugisha ese murakoze cyane Imana ibaha umugisha reka dusoze kino kiganiro dusenga n'abari badukurikiye Mana yacu mu izina rya Yesu uracyari ya mana yacu ivuga kandi gakora imirimo yayo ikagaragara nubwo tutakubona amaso ku maso ariko tukubona mu mirimo ukora mu izina ry'umwami wacu Yesu dusenge buri muntu wese ufite ibikomere umwomore uri Imana yomora uri Imana itanga amahoro uri Imana itanga amavuta y'ibyishimo mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti turabasengeye ngo ubagirire neza abari mu kaga n'amakuba ubane nabo mu izina ry'umwami wacu Yesu dusenge igihugu cyacu cy'u Rwanda mana duhagaritse ibitero byose by'umwanzi amarembo Satani yafungura turayafunze sina ry'umwami wacu Yesu dusengeye abayobozi wacu bavuze ngo dusengeye abami n'abatambyi kugira ngo umwami Imana tuba amahoro turabasengeye umwami ngo bashireho urukuta rukomeye ubagirire neza umwuka w'Imana abe muri bo mu izina ry'umwami wacu Yesu dusengeye abarwayi ngo bashire mu izina ry'umwami wacu Yesu duhagaritse imyuzure duhagaritse ikibi cyose mwami twamaze kumenya ko Satani haleluya agambiriye ibibi ku buzima bwacu ariko dufunza ayo marembo yose aho umwanzi yaca turayafunze mwami wacu Kristo bavuze ngo yemwe bagore muzikura nimuze turire mwami turarize ngo tugirire neza turengere dutabare utwibuke kandi utunezeze urakoze turagushimye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Nazareti amen amen Imana ibahe umugisha ndabakunda mu izina rya Yesu amen tugana ku musozo w'ikiganiro nimero zanyu ndazishyira hano kumwanaza n'abantu nta kibazo. Ya 0783 78 101 0783 78 101 ushaka kungira inama mbiha agaciro cyane kurenza uko njyewe nakugira inama ni byiza nanjye nayikugira ariko kungira inama Imana ibahe umugisha bagire neza n'ibindi washaka kumbaza umwuka niwe udushoboza witeka bishimira. Amen. Murakoze cyane Imana ibahe umugisha.